Mukamuso. Karame. Kamuhiye. Hayi. Ute kandi? Ni sawa. Meze neza se? Meze neza. Yego se Mukamuso. Ku muntu uri kubira mu byumba utambuka nkaho utambonye. Oya, nakubonye ahubwo ngiye gukuba amenyo. Urabona ko nari mbyutse nyine ndavuga ngo reka nje kuyoza. Ko aracari kare Mukamuso, nsigura n'akazuba katari kava kandi. None ko nari mbyutse nogira nte? Yego ko. Yaretse nanjye andi sindayoza kandi ndumva ataco mbaye neze neza. Ahubwo hani umuti wo koza amenyo wari warangiye. Hajya ayiga data ukoresheje umunyu ko ariwo nanjye nakoresheje nijoro Mukamusoro. Ni nk'umuntu yawukoresha wose wiza ajyari, ahubwo wabwira Gafishi akaza kuja kuduhahira. Gafishi nawe namuhamagaye ambwira ko imodoka yapfuye, hamagara Karekezi, urabizi ko nafite igikamyo, umuntu uraza kutuzana muri cya gikamyo ce, n'ubundi dukenerwa ibintu byinshi. Nta kibazo. Abonye ko sitoke yashize, dukenerwa ibintu byinshi, niyo mpamvu arazana kiriya gikamyo Karekezi tuje guhaha ibintu byinshi. N'umuti turagura, ushaka wakoresha rero ino intuza umunyu nanjye niyo nakoresheje nijoro. Okay, bikore neza. Ariko aracari na kare Mukamusoro. None nkora iki? Ushaka wazana agatebe tukaba twiganirira, ndabona n'undi akazuba ntikarava. Sohoka zana akaba yicariye n'undi ko ntawenda kunseka aha ngaha. Ntawenda kuguseka mwana wacu, yicariye tube tuganira. Ndabanyoza. Uraba hose amakuru se? Ni meza karo. Yego si Mukamusoro, uzi ko buriya twavuga, uzi ko utigeze unansuhuza koko? Bawuhaye. Mukamusoro. Se kandi karo. Nta rusoni Mukamusoro. Ako Mukamusoro, ubu ngubu ko uzi ngo kuba twararanye ko mba narayinsinziye ndi kurota ibintu bigiye bitandukanye nawe uri kurota ibyawe, ubu ngubu koko ntiwanaza ngo unampobere unampaginge umbaze ukuntu umeze, umbaze ukuntu naramutse Mukamusoro. Kandi njya mbivuga buri gihe mu cyumba cy'amasengesho, nkahora nsaba amasengesho ngo bansengere. Karo njya mbona umaze kuba umupureya. Mukamusoro umupureya kandi koko Mukamusoro, ubu ngubu koko kunzi naba umupureya Mukamusoro. Ariko karo ahubwo byararangiye, ubu ngubu nsigaye nibera mu kuzimu pe, banana imyuka mibi. Ese ko buri kumwe ngo nguhaginge ngo nguhobere muri iki gitondo, karo nta hantu mvuye, nta hantu nawe uvuye, twaraye mu nzu imwe turi hamwe hano. Ubu ibyo bintu byo kuguhobera uretse imico mibi, mana sinzi ubuzima mbayemo pe. Akoze Mukamusoro, ugiye wegera abadamu bagenzi bawe, ukegera ba Muregwa n'aba Alice, bakakuganiriza bakakubwira ukuntu umugore yita ku mugabo koko Mukamusoro, ubu ngubu koko kumpobera ni ikibazo Mukamusoro. Akose kwita ku mugabo, karo ndagutekera, nkora amasuku, nkora ibiki, sinjya numva ngo hano mu mahanga ngo abagore n'abagabo bakora akazi bose. Nari nemera ko ugira n'akato nakamukora ibintu byose simbikora, si uri umugabo nyine, kuko aho twabaga n'ubundi wari usanzwe uri umugabo karo. Ubwo si ikintu ntaza ngukorera ni igiki cyotuma mba ko ntakwitaho? Ako Mukamusoro kankubaze, ubu ngubu koko igihe cyose tumaze hano muri aya mahanga nta n'ubwo wanakwicara ngo unarebe bagenzi bawe b'abazungukazi, nako si na bagenzi bawe, ntiworeba bari abazungukazi imico yabo ngo nawe uyige, nose uzosirimba gute koko? None se oya Mukamusoro, ndetse mbanze nkwereke, ejo bundi tugiye kwa Karekezi turi muri terene, ntawabonye abazungu bari guhoberana? Narababonye. Turi muri basi ntawababonye? Narababonye. Mu mihanda Mukamusoro ntaguje ubabona? Njya mbabona. Ntaguje ubona abatambuka bari guhoberana bari kugira ute? Iriya mico ya Sekibi uguja wumva uzoyiga bigakunda. Akoze Mukamusoro, ubu koko uwo Sekibi uri kuvuga ni uwuhe koko? Mwagiye mureka gukabya koko? Ubwo utangiye kumva ko ari ugukabya, byaje byararangiye kandi narabivuze pe, iki gihugu cyaraguhinze, sinzi umuzimu bahambye aha ngaha, ariko kuva twohagera njya mbona uri kuzana imico mibi ntazi ubwoko pe. Akose Mukamusoro, ubu ngubu koko ko turi umugabo n'umugore, ko nta muntu uri hano ngo ari kutureba koko, ibaze abantu niba bahoberanira mu mihanda, mu matereni, ahantu abantu bose buze babareba, ubu ngubu koko hano twe turi nta nyoni itamba, ntaki n'izuba yewe ntiriri kuva, ubu ngubu koko Mukamusoro ntago wampaginga koko, ntiwaba romantike n'amasegonda abiri koko? Ibyo kuba romantike bireke, ahubwo nje ikintu nokubwira, tujye dukiranukira ahiherereye, dukiranukire n'ahagaragara, kumva ko nta abantu bari kutubona tugiye guhoberana. Nje kuva twabana. Sindigera mbona umpobera nta hantu mvuye cyangwa udafite ahantu uvuye, umaze nk'urugendo rw'igihe kinini. Akoze. Rero iyo mico utangiye kunzanaho, ndumva ngeze nko mu kuzimu pe. Mukamuso. Maze kwiyoberwa nanjye. Reka nkubwire, mukamuso, urugo rwacu ntabwo ari ikuzimu, iri ni ijuru rito. Ahubwo ugomba kumfasha tukaryubaka, tukariryoshya rikamera neza. Kandi ariko mukagafishi ibintu yambwiye ko wasanga ari ibyo ra. Yakubwira iki, mukamuso? Ko nsigaye mbona warahindutse, noneho noreba n'ibintu ba muregwa bose na bahise bambwira, nanje ko ngiye kugenda mbikurikirana, kubu ngo mpaginga, kubu ngo gira uke, ngo ubu ngo aho tugiye mu nzira ngo ntugenda dufatanye ibiganza. Karori, iyi mico uri kuzana ni ukuri Akose. ko mu rusisiro rw'iwacu bitabagaho. Mukamuso, Mana. Kakubwiza ukuri, nimba mu rusisiro rw'iwacu ariko byari bimeze, none urusisiro turimo bimeze bite? Reba urusisiro turimo. Ariko Nawe. urusisiro turimo, niba warahamyemo umuzimu, nimba arimo Satani yaje gutura, urasanga natwe tugenda n'ibigezweho, Karo. Kose mukamuso, koko no kugenda dufatanya akaboko biba ikibazo koko, mukamuso? Ni iki ntaja nkora ngo nguhe paradizo? Ariko ko wananiye, mukamuso, ko wananiye neza neza. Kanje koza amenyo, Karo, ndi kumva nk'amara agiye kugwa, ndumva agiye ko gucuncumuka. Mukamuso, nacuncumuke cyangwa rorere. Akoma. Genda. Amasengesho nasenze ntarazi ino yose kuko agiye gupfa ubusa. Kandi mukamuso, bari abagore musengana nibo baja bakusha. Banyosha Nibo mu biki? Mukamuso, hagarara aho ngaho, iburetse, hagarara aho ngaho. What Twereke. happened se kuri kumpagarika? Iburetse, mukamuso. Mukamuso. What? Stop, hagarara, mukamuso. Mbabarira umbwire, mukamuso, umbwize ukuri koko. Ubu ngubu koko ibintu ndi kukubwira, mukamuso, ntabwo byumvikana koko. Ariko si ikintu kiri kumvikanamo aho ngaho ni igiki, Karo? Mukamuso, maze kubibona, bari abagore mugendana, mukamuso, nibo baje bakosha. Amatiku ya Alice ndayazi, amatiku ya Muregwa ndayazi, iriya gurupe y'abanyamasengesho musengana, mukamuso, ndabazi bose, ni abanyamagambo, ni abanyamungu, ndabizi, nibo bari kudutenya. Kubera ko Mukamuso. bamfashije kukumenya, nkaba menya imico yawe. Ikindi si bo nibo bakubwiye ngo uze umbwire ngo ninguhobere, Karo? Si wowe uje ukambwira ngo ninguhaginge? Nimba baramfashije kukumenya, gusobanukirwa imico yawe, kandi ugenda mbona n'ibimenyetso nkubona gake gake, ubu ngubu bari abagore ugiye kubashakaho iki kandi? Mwese, mukamuso, ubu ngubu koko igihe twabaniye ko nta kintu na kimwe nigeze ngusaba mukinyime, ubu ngubu koko ahangaha utangiye gusengera muri ya gurupe, utangiye kugira n'agakungu na bariya abagore, ko aribo ntangiye kuja nkubwira ibintu ukabyanga noneho. Ntawe wigeze unsaba kuguhobera twaraye mu nzu imwe. Akoze, mukamuso, ni ngombwa ngo tube twaraye mu nzu imwe koko? Njye, Karo, nizi nguhobera ufite ahantu uvuye, nizi nguhobera mfite ahantu mvuye kandi maze iminsi pe nyine dukumburanye, ariko ibintu byo kuza nkaguhobera twaraye mu nzu imwe, Karo, Satani nahazamukira. Akoze, mukamuso. Utazangira ngo Satani Nose azazamukire mu mukamuso, kintu kinini. Kankubwire ko maravuye mu kazi kaza ngasanga usinziye, ko ma tutavuganye nijoro ngo tuganire basi, ubu ngubu koko ntiwobyuka nabona nakumbuye ngo nambaze uko ejo mu kazi ibintu byagenze, mukamuso? Wotuma mbikubaza se? Tuje uri kumbwira ibintu byo kuguhobera unzana, ariko mana nje iyi nzu mbabara tuyimukemo. Ako Sinzi nimba hano barahambyemo umuntu nawe w'umusazi Kuva pe. watangira gusenga nawe warahindutse ko ubu ngubu ko nsanze ndi hariya ndi gusoma iki gitabo naco ko sinzi umuntu wakimpaye, ubu utambutse wigeze unansuhuza koko, mukamuso? Ese nawe gusuhuza ntaraja koza amenyo, Karo? Ako mukamuso, woza amenyo, njye se ko ntayogeje hari ico mbaye? Simeze neza. Koze, Karo, ubaho uko ushaka kubaho, nanjye ariko nabaho. Mukamuso, kakubwiza ukuri, ni ukuri kw'Imana, buriya hari ukuntu nshaka kuguha ijuru ugashaka kurigira ikuzimu neza neza. Aho nyumvira. Ubu ngubu uru rugo kwari urwacu, kwari twebwe tugomba kurwubaka, tukarukomeza rugakomera rukaryoha. Ubu ngubu kuko nyine nandi tutarwubaka ngo dufatikanye dushyire hamwe, amukaja wishinga amagambo yawe ari abagore, urumva bizagenda gute ko, mukamusozi? Se Karo, kugira urugo mu ijoro ritoya no kuja tubyuka duhoberana, ubu ngubu ibintu abazungu bakora, ibintu abantu batazi Imana bakora, nibyo tugiye kuja tubyukiramo natwe? Ni wambara ukongera ibintu byo gusenga. Abazungu ntabwo bazi Imana kuko ruriya rusengero rwacu tuja kurugura byagenze gute? Nta hari abazungu barutugurishije? Ntawe wabonye ko aribo barwubatse, bakubaka insengero batazi Imana? Erega abantu baza bikorera bizinesi zabo, ubu uzobareba umuntu wenda yibera nko muri bizinesi, nubona ibintu ari gukorera hanze nawe wumva ushaka kubikora. Karo, ni ukuri kuzi ko twabanye, ko tumaranye igihe kinini, kuki none usigaye unzanaho ibintu bigoye? Usigaye unshyirangije muri système igoye pe. Kuva twagera hano, sinzi niba warahahuriye n'abazungu, sinzi niba warahuriye n'abantu wenda bavuye mu rugo kera, bakaza bagafata imico ya hano. Ariko Karo, ni ukuri mbabarira pe. Ubuzima umubyeyi wawe mubwiye ibyo bintu, ku by'uko ushaka kumpobera, yo kumva ameze gute koko? Mukamusoni, nawe nshaka kugushyira muri système y'abasirimu, système y'abantu bari romantique, bameze neza, système yo kukuryohereza ibintu bikamera neza, none urabyanze. Mukamusoni, nta kibazo, nta kibazo. Ko ndi kumva se urakaye? Mukamusoni, mva imbere ntagukubita n'urushi. Erega tuzaje tubamenya gahoro gahoro. Umuntu azashaka kuguha ijuru, wange uri kuri ikuzimu. Ntaribi, mukamusoni, tuzakubanamo.